hano ku rwibutso rwa Rebero hasanzwe hari abanyapolitike 12 bahibukirwa. Uyu munsi turongeraho amazina 9 y'abandi banyapolitike bari batuye Kigali no mu ntara, nabo bakaba bararwanyije jenoside n'ingengabitekerezo yayo, ariko amazina yabo akaba atagaragaraga kuri uru rwibutso rwashyiriweho abanyapolitike nkabo. Twasanze ari ngombwa ko bikorwa muri gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe Abatutsi. Ni igikorwa cyavuye mu bushakashatsi bwamaze imyaka 2 bukorwa na Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu n'abafatanyabikorwa bayo, harimo ihuriro ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda, hashingiwe ku bimenyetso bidashidikanywaho birimo inyandiko, imbwirwaruhame, amashusho, ubuhamya n'ibindi. Aba banyapolitike ndagira ngo mbababwire mu nshamake ibikorwa byabo byabaranze. Uwa mbere ni Ngurizira Boniface, yavutse mu mwaka w'1950 mu karere ka Burera, ashakana na Mukeshimana Florida mu mwaka w'1974, babyarana abana 4. Yize mu Bubiligi muri Université Catholique de Louvain, ahabonera impamyabumenyi mu isesengura ndimi. Yakoze muri Minisiteri y'Uburezi imyaka 15, anagirwa umujyanama ushinzwe uburezi mu biro bya Perezida wa Repubulika imyaka 2 kuva 1989 kugeza 1991. Tariki 16 Mata 1992 yatanzwe n'ishyaka rye rya MDR, agirwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. Uwo mwanya wamuhaga inshingano yo guhagararira u Rwanda mu mishyikirano hagati ya guverinoma na FPR Inkotanyi, akaba ari nawe uyobora intumwa za Leta. Ngurinzira yaharaniye isinywa ry'amasezerano yo guhagarika imirwano, gushyiraho Leta igendera ku mategeko ihuje Abanyarwanda bose, byatumye intagondwa z'Abahutu zimwikoma bamutera ubwoba, ariko akomeza guharanira amasezerano arimo ukuri n'amahoro. Turabaha urugero, tariki 18 Ukwakira 1992, ishyaka ry'intagondwa rya CDR ryasohoye itangazo ryikomanye Ngurinzira muri aya magambo bati: ubutumwa rubanda nyamwinshi yashinze ishyaka CDR kugeza kuri bwana Ministre w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. Bwana Ministre, rubanda nyamwinshi yababajwe n'uko mwayiheje mu mishyikirano mwihererana hamwe n'inyenzi Inkotanyi, kandi ibibazo bigibwaho impaka bireba Abanyarwanda bose. Ubwo se ubona ko amasezerano azava muri iyo mishyikirano uzayubahiriza wenyine n'inyenzi Inkotanyi muyagirana? Wari ukwiriye kuzirikana ko amasezerano uzasinya azagomba kwemezwa na kamarampaka y'Abanyarwanda kugira ngo abone gushyirwa mu bikorwa. Ni ngombwa rero ko wivugurura ukumva inama za rubanda nyamwinshi kandi ukazikurikiza kugira ngo ibyo muzageraho bitazaba imfabusa. Byafashe intera ndende. Tariki 15 Ugushyingo 1992, Perezida Habyarimana ubwe yita amasezerano yarusha ibipapuro, anashinja Minisitiri Ngurinzira kugurisha igihugu. Tariki ya mbere Kamena 1993, Koloneli Bagosora na Runyinya Barabwiriza wari umujyanama wa Perezida Habyarimana bandikiye Minisitiri Ngurinzira bamutera ubwoba ko batazongera kujyana nawe mu mushyikirano mu gihe cyose yemera ko FPR Inkotanyi ihabwa imyanya ifatika muri guverinoma ihuriho n'amashyaka atavuga rumwe na MRND, kimwe no guhuza ingabo z'igihugu hakajyamo n'iza FPR. Tariki 11 Mata 1994, abasirikare ba MINUWARI banze kumuhungisha we n'umuryango we, babiduhaye mu buhamya abana be, babasiga muri Leta Kicukiro. Abasirikare baramutwara bamwicira ahantu hatazwi, umurambo we nturaboneka. Umugore we Mukeshimana Florida yamwanditseho igitabo cyiza muri 2001 cyitwa Boniface Ngurinzira et notre Rwanda possible combat posthume. Muri iki gikorwa umuryango wa Ngurinzira uhagarariwe hano n'umugore we Florida Mukeshimana n'abana be 3, uw'ukuri Cyrilo, Olivia Isabo na Marie Hollande Ngurinzira. Tubashimiye ubuhamya baduhaye kandi twongeye kubakomeza. Uwa kabiri ni Professeur Lumia Jean Gualbert, yavutse mu mwaka w'1950 mu karere ka Huye, ashakana na Mukamudenge Veneranda ku itariki 9 Kanama 1975, babyaranye abana 5, 3 bakuru bicanwe na se muri jenoside. Yize muri kaminuza ya Paris Sorbonne, hakura impamyabumenyi y'ikirenga mu mateka mu mwaka w'1983, yigisha muri kaminuza nkuru y'u Rwanda imyaka myinshi. Rumia yari umwe mu bagize komite nyobozi ya MRND ku rwego rw'igihugu no muri komite yayo i Butare.
yarwanyije amacakubiri ashingiye ku moko yarangwaga muri MRND abonye nta mpinduka afata ibyemezo bikomeye kandi abizi ko bitazamugwa amahoro tariki 14 ugushyingo igihumbi kimwe mirongo icyenda na kabiri Profesor Rumia yandikiye Habyarimana asezera muri MRND kubera impamvu z'ubuhezanguni bwayo atemeraga ziganjemo ko MRND yafatanyaga na CDR nk'ishyaka ryarangwaga n'irondabwoko Rumia yanditse ko atakomeza kuba muri MRND irangwa n'ivanguramoko ko kuri we byaba ari ugutatira igihango cyaranze abahutu n'abatutsi dore bimwe mu bikubiye muri iyo baruwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika hashize amezi 15 MRND ivuguruye ikorera mu gihugu kirimo amashyaka menshi umutima w'ishyaka ryacu ni amahoro umwe n'amajyambere ntabwo ari ugushaka byanze bikunze kwihambira ku butegetsi uko byagenda kose ntabwo ari igihe kandi icyo gihe ntikinagomba kubaho cyo gushyigikira inzira igana ku irondabwoko mugirana ubufatanye na CDR ubwo bufatanye buzatera abantu kudasobanukirwa kuva mu nzego zo hejuru kugeza mu zibanze umusaruro uzavamo nuko CDR na MRND ntaho bizaba bitandukaniye mboneyeho kwamagana ubufatanye bwagaragajwe binyuze mu itangazo rigenewe abanyamakuru hagati y'amashyaka PADER CDR PARERWA PECO na MRND nyakubahwa Perezida ntimuyobewe ko muri iki gihe igihugu gikenewe ubudakemwa muri demokarasi aho gukenera inyungu za politiki ndabibabwira nk'umuntu ubizi neza yewe wabakurikiye n'ishema ryinshi kuva muri 75 ariko mbabajwe no kubamenyesha ko mbashubije ikarita nimero H01 y'umuyoboke wa MRND nkaba nsezeye muri komite nyobozi ku rwego rw'igihugu no muri komite nyobozi ya MRND ku rwego rwa prefegitura ya Butare nk'umuntu ukunda igihugu nagira ngo mbibutse ko mvuka kuri mama w'umuhutukazi no kuri data w'umututsi umuryango wanjye umenyereye kuva kera umubano hagati y'abahutu n'abatutsi kubera icyubahiro mfite iyo mubano sinshobora gushyigikira ishyaka rya politike rifite umwe mu bayoboke baryo urwanya ku mugaragaro ubumwe bw'abahutu n'abatutsi kandi ari imwe mu nkingi zigize umuryango nyarwanda tariki 2 ukuboza 1992 Rumia yandikiye Leo Mugesera yamagana ubugome urwango n'ingengabitekerezo ya jenoside biri mu magambo Mugesera yakoresheje mu mbwirwaruhame yavugiye ku kabaya tariki 22 ugushyingo 1992 dore bimwe mu bikubiye muri iyo baruwa Bwana Mugesera maze gusoma n'akababaro kenshi inyandiko ikubiyemo amagambo wavugiye muri mitingi wayoboye ku kabaya tariki 22 ugushyingo 1992 ijambo rihamagarira ubwicanyi wowe w'umuhanga mu gusesengura inyandiko waba warabaze mu ijambo ryawe inshuro ukoresha gukore inyito gukegeta amajosi inyito kandi ukayikoresha utera ubwoba abubwira ugamije kubashyushya ibi bintu ni ugusuzugura abanyarwanda Bwana Mugesera muri iyo nyigisho yawe ya politike urahamagarira irimbura ry'ubwoko bw'abatutsi n'abanyapolitike batari muri MRND na CDR wakoresheje kandi amagambo yagaragaje ubugome bwayo mu bwicanyi bwabereye muri Kibirira wita abatutsi ko ari abafarasha bagomba gusubizwa iwabo muri Ethiopia banyujijwe muri Nyabarongo babanje gucibwamo ibice iryo jambo riteye isoni kuri demokarasi nshobora kumva ko umuntu yashyira amarangamutima mu kogeza no gushimagiza ishyaka rye rya politiki ariko biranyumije kumva urwango n'ubwoko ubwango rw'ubwoko no kutihanganirana muri politiki ari byo ushyira imbere muri mitingi ya MRND biragayitse kubona ijambo rihamagarira ubwicanyi bushingiye ku bwoko no kutihanganirana ryarahawe amashyi muri mitingi ya MRND nta muntu n'umwe uryamaganye buri muntu wese arabizi neza ko uwavana ikoreshwa ry'ubwoko muri politike nta kindi kintu cyasigara uretse ubumwe bw'abanyarwanda birakwiye kureka iyi ngeso mbi iri mu banyarwanda bamwe ikoresha amoko mu nyungu za politike Bwana Mugesera uzabona ko impinduka y'ibintu ntawe uzayisubiza inyuma wagombye kwigira ku minsi uzabona ko impinduka y'ibintu ntawe uyisubiza inyuma uzabona ko iki gihugu gifite abantu bize bakeya ko muri uru rwego ari icyanyuma muri aka karere bityo rero kwizirika mu mwijima w'ubwoko n'ironda karere ni ukwishora mu mutego mutindi w'ifunganwa niyo mpamvu mbyemeje kandi nkabishyira nkabisinyira ku gikorwa cyawe cyo guhamagarira ubwicanyi ari urukoza soni kuri demokarasi ku gihugu cy'u Rwanda no kuri perefegitura ya Gisenyi ngize impanuro za Rumia
nuko yabwiraga batumva ariko ntako atari yagize kwari ukuri gusesuye. Profesori Rumiya yiciwe I Butare tariki 4 Gicurasi 1994. Umuryango we hano uhagarariwe n'umugore we Veneranda Mukamudenge, abana be France Mukaminega, Jacqueline Mukayiranga na Etani Muhire, nabo turabakomeje. Wa gatatu ni Dr. Habyarimana Jean Baptiste. Yavutse tariki 14 Werurwe 1950 muri Komine Runyinya mu Karere ka Nyaruguru. Yashakanye na Karuhimbi Josephine mu mwaka w'1981, babyara abana babiri. Yize muri Kaminuza ya Columbia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahakura impamyabumenyi y'ikirenga mu bwubatsi. Yigishije muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Hanyuma kuva ku itariki 3 Ukwakira 1990 kugeza kuri 26 Werurwe 1991, yafunzwe amezi 6 muri gereza ya Huye mu biswe ibyitso by'inkotanyi. Yari mu ishyaka rya PR. Tariki 3 z'Ukwakarindwi 1992 yagizwe perefe wa Butare. Dr. Habyarimana bamuhimbaga akazina ka Sacré kubera guko yakundaga gusabana n'abantu. Niwe wari perefe wenyine w'umututsi kuba perefe 11 igihugu cyari gifite. Yigishaga abaturage ko batagomba gukomeza gufata inkotanyi nk'abanyamahanga bakareka kubita abanzi cyangwa inyangarwanda, ahubwo bakaba uburenganzira bwabo nka buri munyarwanda. Yabashishikarizaga kurangwa n'iterambere no gukunda umurimo. Yandikiwe kenshi amabaruwa amutera ubwoba. Ntiyanditswe ku itariki 16 Mutarama 1993 n'abakozi bakuru 10 bakoreraga I Butare na Nyanza, harimo na basuprefe 3 yayoboraga. Baramwibasiye bamuhora ko yavugiye mu nama y'abaturage muri Komine Nyaruhengeri ko abasore bajya mu nkotanyi nta kosa bakora. Kwiyora ibikosa Leta y'u Rwanda itari kugirana imishyikirano n'inkotanyi. Yahanganye cyane n'udutsiko tw'abaheza nguni b'abanyabwenge bigishaga muri kaminuza nkawe, nk'abitwaga Groupe des Intellectuels Rwandais ya Butare, abitwaga Front Commun contre les Inkotanyi n'abandi. Utu dutsiko twamamazaga ingengabitekerezo ya Jenoside n'amacakubiri. Jenoside itangiye, Dr. Habyarimana yakoze uko ashoboye arayikumira, bituma hagira ababasha kurokoka. Yakoresheje inama z'ababurugumesitiri n'abasuprefe abasaba kurwanya ubwicanyi. Nubwo hafi ya bose bamunaniye, yarenze ku mabwiriza yatanzwe na guverinoma yo kudaha abaturage ibyangombwa byo gusohoka mu gihugu, bituma hari ababashije guhungira I Burundi. Tariki 19 Mata, Perezida Sindikubwabo yagiye gukangurira abanyabutare kwica Abatutsi, yimika Prefe Sylvain Nsabimana w'Intagondwa. Dr. Habyarimana yafungiwe muri kasho ya Butare guhera uwo munsi muri Gicurasi 1994. Abicanyi bari bayobowe na Ministre Nyiramasuko Polina barahamukuye bamujyana I Gitarama aho guverinoma yakoreraga. Aza kwicwa muri Kamena 1994, ariko kugeza n'ubu umurambo we ntawuzi aho uri. Umugore we n'abana babiri basigaye I Butare nabo bicwa n'interahamwe hamwe n'abasirikare bo muri Eso. Umuryango wa Dr. Habyarimana uhagarariwe muri iki gikorwa na mushikiwe Glorioza Mukamwiza, umuvandimwe we n'urugatabazi, mwishywa we Elvis Manzi Hirwa na muramu we Fulgence Ntawukuriryayo, namwe nimukomeze gutwaza. Umunyapolitiki wa kane ni Ruzindana Godefroid. Yavutse mu mwaka w'1951 muri Komine Kabarondo mu Karere ka Kayonza, ashakana na Nyirasafari Antoinette, babyarana n'abana 5. Yabaye umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Amashuri Abanza n'Ayisumbuye, anakora muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, agirwa Perefe wa Kibungo muri 1992. Yari muri Komite Nyobozi ya PSD ku rwego rw'igihugu. Ageze I Kibungo asimbuye Perefe Bukibaruta w'Intagondwa muri MRND, yabaye umunyapolitike n'umuyobozi wazanye imibanire myiza, arwanya akarengane. Yamaganye ibitekerezo n'ibikorwa bigamije gutsemba Abatutsi, bituma afatwa nk'ikito cy'inkotanyi aribasirwa mu buryo bwose. Ikinyamakuru cy'Intagondwa z'Ahutu Power cyitwaga Umurangi cyo ku itariki 16 z'ukwa gatanu 1993 cyamwanditseho ibikurikira: Ruzindana Godefroid ari mu batumye FPR ishyira icyizere n'umubano wayo na PSD imbere, kuko ariryo shyaka ryahaye imyanya Abatutsi. Ese niba nawe ari uko abyumva, ntazayishimira akayibikira ibanga I Kibungo? Kangura nimero 66 yo muri 93 nayo yamushyize ku rutonde rw'abantu 235 yitaga ko ari ibyitso bifasha inkotanyi.
tariki 17 mata 1994 Perufe Ruzindana yasimbujwe umuheza nguni Anakreti Rudakubana muri Gicurasi 1994 yafashe imodoka ashyiramo abana umugore we n'abarumuna be bashaka guhungira Burundi bageze ahitwa ibirenga interahamwe zarabafashe zibakura mu modoka zibicurwa gashinyaguro zihera kubana umwe umwe zikurikizaho umugore zibona kumwica umurango we umurambo we washyinguwe ikibungu umuryango wa Ruzindana uhagarariwe muri iki gikorwa n'abarumuna be Isaïe Ryivuze na Deogratias Mavuta mushiki we Marie Odette Urayeneza na muramukazi we Domitira Mukankubito namwe muryango wa Perefe Ruzindana ni mukomere undi munyapolitike twashyize hano uyu munsi ni Dr. Gafaranga Theoneste yavutse ku itariki 26 Kanama muri 1942 Inyamabuye mu karere ka Muhanga ashakana na Nyirabenda Steria babyara n'abana batanu yize muri Université de Bordeaux Bruxelles ni Anvers mu Bubiligi yari inzobere mu buvuzi rusange muri shiririji no mu buvuzi bw'indwara z'imitsi n'iz'umutima yakoze mu bitaro bya CHUK abo mu député nyuma ashinga ikigo cy'ubuvuzi kitwaga Cabinet Médical Rapid Inyamirambo Dr. Gafaranga ari mu bashinze PSD agirwa umuyobozi wungirije wa kabiri yatanze imbwirwaruhame nyinshi muri za mitingi anandika inyandiko mu binyamakuru nk'iyo yise amajyambere PSD iyumvite yanditse mu kinyamakuru Rosore inimero 10 mu gushyingo 1991 bimwe mu bitekerezo birimo nibi bikurikira yagize ati ninjiye muri PSD kugira ngo ufatanye na bagenzi banjye gushinga ishyaka rishya nemeraga kandi n'ubu ndakemera ko inzira y'iterambere ry'u Rwanda itegerejwe n'abanyarwanda benshi ishobora gushingira ku bitekerezo bishya by'impinduramatwara nemera ko abanyarwanda bagomba gushyira hamwe mu kubaka igihugu kandi nitandukanyije n'igishobora gukurura amacakubiri cyose dukomeze duhangane n'ingoma y'igitugu kuko niyo mwanzi wacu amaherezo umurongo w'ibitekerezo byubaka niwo uzatsinda tariki 16 mata 1994 abasirikare n'interahamwe baje kumushaka iwe baramubura bamusanga mu rugo rukurikiyeho rwa Karekezi Yohani aho yaramaze iminsi yihishe bamwishe urw'agashinyaguro umuryango wa Dr. Gafaranga uhagarariwe muri iki gikorwa n'umukobwa we Clementine Gafaranga murumuna we Théogène Nyandwi na muramu we Françoise Kayirangwa umugore we Asteria Nyirabenda ararwaye ntabwo yashoboye kuza turamuramutsa tumwifuriza koroherwa tunakomeza umuryango wose w'uyu munyapolitike w'umuhanga waharaniye ubunyarwanda munyapolitike wa gatandatu ni Ndagijimana Calixte yavutse mu mwaka w'1965 muri Mugina mu karere ka Kamonyi yashakanye na Mukakariso Oliva yishwe nta mwana aragira arangije amashuri yisumbuye yinjiye mu ishuri rikuru rya gisirikare baramwirukana bakeka ko yahinduye ubwoko akigira umuhutu yabaye umwarimu atorerwa kuba burugumestre wa Mugina muri 1992 Ndagijimana Calixte yabumbatiye imibanire y'abaturage nta vangura arinda umutekano w'abaturage bose n'ibyabo mu gihe cy'ubuyobozi bwe muri komine Mugina urugomo rwakorerwaga abatutsi rwaragabanutse ntibongera kwirukanwa mu masambu yabo ku ngufu ntibongera gukubitwa bya hato na hato no kwicwa guhera tariki ya 7 mata 1994 genocide itangiye yakumira ibitero by'interahamwe abayobozi ba Gitarama babonye ko genocide itazashoboka muri Mugina bafashe umugambi wo kumwica tariki 16 mata bohereje abasirikare babiri bo kumwica bavuye irunda basanga akoresha inama abatutsi bari bahungiye kuri paruwasi ya Mugina abasobanurira uko bagomba kwirwanaho abari mu iyo nama bahanganye nabo basirikare abategetsi bakomeje gushaka uburyo bamwica kuko yabangamiraga ishyirwa mu bikorwa rya genocide muri Mugina ndetse n'abaturage n'abandi bahigwaga bari muri komine zituranye na Mugina bagashobora kuhahungira Ndagijimana yishwe muri mata 1994 nyuma y'inama yabereye Gitarama tariki 18 mata yatumijwe na ministre w'intebe Kambanda Yohani hemezwa kwihutisha genocide bamutegiye kuri bariyeri ahitwa Ruhuha muri segiteri ya Nyagahama komine Ntongwe yicwa n'interahamwe n'impunzi z'abarundi agambaniwe na mugenzi we burugumestre wa Ntongwe witwaga Charles umuryango wa Ndagijimana Calixte uhagarariwe muri iki gikorwa n'umugore we Oliva Mukakarisa
mukuru we Karori Gasigwa mwishwa we François Rukundo na muramukazi we Claudine Ntakirutimana namwe n'umuryango wanyu turabakomeje undi munyapolitike ni Nyagasaza Narcisse yavutse mu mwaka w'1956 muri komine Ntyazo mu karere ka Nyanza ntigeze ashaka yishwe akiri ingaragu yize uburezi muri kaminuza nkuru y'u Rwanda yigisha mu ishuri ryisumbuye rya Collège Saint Joseph Kabgayi muri 1993 yatorewe kuba burugumestri wa Ntyazo atanzwe n'ishyaka rya PL Nyagasaza yayoboye mu bihe bikomeye interahamwe n'abasederi bari baratangiye gutozwa kwica muri 1994 yakoze ibishoboka akumira ubwicanyi abwira abaturage kujya mu marondo bose ngo birinde hatagira ababatera baturutse ahandi nka burugumestri yitabiraga inama zaberaga kuri Perefegitura ya Butare akabona ko ishyamba atari ryeru akaburira abatutsi guhungira Burundi ndetse akanabambutsa tariki 22 mata 1994 habaye inama iyobowe n'uwigeze kuba burugumestri wa Ntyazo igihe kirekire witwaga Nzaramba Athanase yitabirwa n'abapolisi n'abajandarume barimo witwaga Ernest Gashubushubu wari perezida wa MRND muri Ntyazo abayobozi b'amasegiteri n'abaturage bemeza kurwanya Nyagasaza no gushishikariza abahutu kwica abatutsi bamwe mu batutsi bahise bihutira guhungira I Burundi bayifashwemo na Nyagasaza benshi bashobora kwambuka uretse ko bamwe biciwe mu nzira kuri bariyeri bajya I Burundi nk'iyari ahitwa Muhero niyo ku Kanyaru Nyagasaza nawe yashatse guhungira I Burundi ageze ku Kanyaru ariko ntiyahita yambuka abanza gufasha abatutsi kwambuka yarabahagarikiye barambuka kuko iyo yambuka mbere yabo bari guhita babica haje umuyobozi wungirije abajandarume ya Nyanza Ajidant chef Hategekimana Filipo bitaga biguma n'abajandarume amwuriza imodoka hamwe n'abatutsi bane bamujyana Nyanza imushira rungu Ajidant chef biguma yamurashe tariki 26 mata 1994 umuryango wa Nyagasaza Narcisse uhagarariwe na base wabo babiri Venantin Ndayisenga na Jean Bosco Ruberankiko na mwishwa we Canisius Kayitare namwe muryango wa Nyagasaza turabakomeje tunazirikana barokotse kubera ubutwari bwe bwo kubambutsa bajyana I Burundi harimo n'abari bato ubakaba barakuze bitunze banubaka igihugu undi munyapolitiki wa munani ni Gisagara Jean Marie Vianney yavutse mu mwaka w'1966 I Nyabisindu mu karere ka Nyanza mu mwaka w'1990 yashakanye na ufite Ikirezi Rosa babyarana n'abana babiri akirangiza kwiga muri 1989 yakoze muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu mu mpera z'uwo mwaka agirwa uwungirije burugumestri wa Nyanza wa komine Nyabisindu niko bayitaga muri 1993 yatanzwe na PSD nk'umukandida ku mwanya wa burugumestri aratorwa yarwanyije akarengane n'ivangura byakorerwaga abatutsi abinyujije mu nama yaremeshaga kuri komine no kurengera abatotezwaga bashinjwa kuba ibyitso by'inkotanyi yafunguye kenshi abafungwaga n'abajandarume mu nama yaremeshaga abaturage n'abakozi ba komine Nyabisindu yababwiraga ko bagomba kwitandukanya n'ibikorwa by'ivangura bya CDR na MRND Inyanza kwica abatutsi byatindijweho ibyumweru bibiri kubera ahanini uruhare rwa burugumestri Gisagara n'abayobozi bake banze kwijandika mu bwicanyi bakagerageza kubukumira kimwe na Perefegitura Habyarimana twavuze haruguru Gisagara yifashishije abapolisi bari bakimwumvira bakumira ibitero by'abicanyi bituma genocide ikomeza gutinzwa tariki 21 mata 1994 avuye I Butare aho yari yahamagaye kwitabira inama ya Professor Bimana Gisagara yagabweho igitero n'abajandarume ariko abapolisi bamurindaga bayobowe na Brigadier Musoni Théogène bahangana nabo babasubiza inyuma tariki 22 mata 1994 Kapiteni François Xavier Birikunzira wayoboraga jandarumuri ya Nyanza yatumije inama ibera ku ishuri rya Espanya yitabirwa n'abategetsi ba gisirikare n'abanyapolitike bibasira Gisagara bemeza gutangiza genocide Nyanza yagiye kwihisha ku babyeyi b'umupolisi witwa Eliabu Sindayigaya muri iryo joro hishwe Ipeji Rugema n'umuryango we kubera ko yarafatanyije na Gisagara kubangamira abashakaga kwica abatutsi komanda w'abasirikare barahira Pascal Inyanza wa jandarumuri Birikunzira na Dr. Kariste Mirasano wayoboraga leta y'Inyanza bashyizeho igihembo cy'amafaranga 1600 ku muntu wese uzavumbura Gisagara aho yishe
konse wabusasamana witwaga Emmanuel Nteziryayo n'abajandarume bane bagiye gushaka Gisagari we basanga nta muntu uhari bajya kwa sekuru bahasangaho mu muryango we umunani barimo se Kanizius Kanyandekwe nyirakuru Teresa Kamayugi banyirarume babiri Nshungu y'Inka na Nsabimana murumuna we Egide Mbaraga bashikibe Renata Mugiraneza na Imakura Tumuhoza na mubyara we Kayisire banga kubabwira aho Gisagara yihishe uko ari barindwi babajyanye kuri gendarmerie Nyanza barabica umugore we nawe yarishwe abana babo babiri bari bafite imyaka itatu kugeza kuri ine bararokotse bariho tariki 5 Gicurasi 1994 burugumestre Gisagara Jean Marie Vianney Brigadier Musoni n'umupolisi Sindayigaya bafatiwe n'abajandarume mu nzu idatuwe hafi y'urugo rw'ababyeyi ba Sindayigaya abapolisi bombi bahita babiciraho ngaho Gisagara bamuboheye inyuma ku modoka ya pickup itwawe n'abajandarume bamuzengurukana umujyi wa Nyanza umutwe ureba hasi ku butaka batumira abaturage ngo baze kwirebera iyicwa rya Gisagara bamujyana ku biro bya komine abaturage baza kurebera ari benshi yahagaritswe hagati y'imbaga y'abaturage yayoboraga amaboko agihambiriye inyuma ku modoka acuramye Kaporali Musafiri ahabwa uburenganzira bwo kumutera icumu mu nda amukubita ubuhiri mu mutwe kugeza mwishi umuryango wa Gisagara uhagarariwe muri iki gikorwa n'umukobwa we Donise Uwase na barumuna be Jean Louis Karangwa na Eurade Rwakagara namwe turabakomeje kandi tunakomeje cyane imiryango y'abakozi n'abapolisi ba komine Nyabisindu bafatanyije na burugumestre Gisagara kandi batarahigwaga barwanya genocide baricwa nkuko nabivuze mu kanya umunyapolitike dusorezaho wa cyenda ni Rwabukwisi Vincent bita Garavi yavutse ku itariki 18 Kanama 1959 mu karere ka Ruhango ashakana na Nyirasengimana Jeanne d'Arc muri 1988 Rwabukwisi yashinze ikinyamakuru cy'icyamamare cyigenga kitwaga Kanguka benshi murakizi yanengaga ubutegetsi bwa Habyarimana akamagana ruswa ivangura ry'amoko n'uturere n'ubwicanyi byakorwaga abatutsi n'abatavugaga rumwe na leta yatotejwe kenshi ndetse tariki 22 ukwakira 90 akatirwa igifungo cy'imyaka 17 kubera inyandiko ze zarwanyaga akarengane icyakora yaje gufungurwa nyuma y'amasezerano ya Nsere ku itariki 29 Ukuboza 1991 yatangije ishyaka riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi Union Democratique du Peuple Rwandais UDPR iri zina naryo ubwaryo rirerekana icyerekezo abashinze UDPR bayiganishagamo ubumwe bw'abanyarwanda biturutse ku ireme ry'inyengabitekerezo ya UDPR ubupfura ubushishozi n'ubuhanga mu kuyobora byaranze abayobozi baryo bayobowe na Rwabukwisi byatumye badacikama ibice byatumye abayoboke baryo bahigwa bukware na MRND ku buryo muri genocide abarenga 85% barishwe Rwabukwisi yishwe tariki 11 mata 1994 n'abasirikare bamurasira hafi yiwe inyamirambo umuryango wa Rwabukwisi Ravi uhagarariwe n'umugore we Jeanne Nyirasengimana umuhungu we Brice Ravi Tange mushiki we Dansira Nyiranyamibwa na murumuna we Veniste Habyarimana umuryango wa Ravi namwe nimukomere nyakuba president wa Sena banyacyubahiro mwese ngirinshamake ibikorwa byaranze aba banyapolitiki 9 biyongereye kubari hano ku rwibutso rwa Rebero kugaragaza no kumenyekanisha ibikorwa by'indakemwa byabaranze n'intambwe yo gukomeza guhesha icyubahiro politike nziza yubaka igihugu politike ishimangira ubumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda nagerageje kugaragaza mu incamake umwihariko w'ibikorwa n'indangagaciro byaranze buri wese birimo ishyaka gukunda igihugu kwimakaza ubumwe bw'abanyarwanda n'izindi ndangagaciro zabaranze bahitamo guhangana na leta yagenderaga ku rwango irondabwoko n'ingengabitekerezo ya genocide abanyapolitike batanze urugero ntagereranywa tugomba guhora tuzirikana rwo gushyira ubunyarwanda hejuru y'ibindi byose ibikubiye mu bushakashatsi bwuzuye
muzabisoma ku rubuga internet rwa Minubumwe. Tuzakomeza gutunganya urwibutso rwa Rebero rushyirwamo amateka y'abanyapolitike kugira ngo indagaciro z'abaranze zizabura umuri rutazima rumurikira u Rwanda n'abanyarwanda. Nidukomeze dushyigikira ubuyobozi bwiza bwahagaritse Jenoside, bukimika politiki ishyira imbere buri munyarwanda, ikubaka igihugu gifite ishya, ihirwe, uburumbuke n'icyizere cy'ubu n'ahazaza. Murakoze.